yacuranganye na muheshimiwa baba mkwe. Kaka wawe yacuranganye yego namwe muza gushakana kubera imana hanyuma buretse buretse sabo buretse ariko nana mukubitira uramukubitiramo umuziziki uramuziziki wirwanyiza ndakugaruka tubwire bibia ndumva nyine umutima ni waruguye sare ntacyo muhura mwari mugeze mu myaka ya yindi abantu bashobora kuvugana ijambo ritandukanye na mushiki wawe twari tweze kabisa kabisa hahandi nyine umuntu ashobora kuvugisha mugenzi we erega ntubonere itoto ngiye turabeshya twahozeho ni ryari rero mwamenye ko mudasangiye true promises gusa ahubwo mushobora gusangira n'ibindi ni mu kwa 12 umeze my friend ko wapfukama batera impeta bakabakatira bambika impeta bakabakatira warapfukama njewe hari urwo yambaye hanyuma ni iki kintu wagaye kuri we avuga atari kwa kakantu si sawa ariko ndemera kubana nako kuko namukunze kandi wowe nzakubwira nzagukubita kandi sawa hanyuma namuteguye live recording nziza hano Nairobi ubwabujeje tafaranga noneho burakunda buragaragara hafi kurogana birabaza uzi kumara amezi 5 cyangwa 3 cyangwa 2 uhangayikira ikintu ubwo bushobozi iyo proje wenda wari kubakiraho byose mu munota umwe ukabona ngo bira muraho neza nshuti bakunzi ba Afri Media Live aho muherereye hose ku isi turabaramukije tubahaye ikaze kuri Afri Media Live uyu munsi rero tugiye kuganira n'abantu mwakunze mu matimu agiye atandukanye ariko uyu munsi tubafite hano nka couple ni couple y'abahanzi y'abaririmbyi y'abaramyi ni couple yahoze ari inshuti batangiye ari inshuti none ni umugabo n'umugore ni byinshi badufitiye ni byinshi tubamenyaho rero ndabakiriye kuri Afri Media Live kugira ngo tubane muri uyu muryango wa Afri Media Live wo kome ufunguye video ukomeje kudukurikira turagushimiye kandi tugushimiye kubwo umwanya wawe kubwo amayinite yawe waguze kugira ngo tubane ufite ka wifi iwe ni sawa izo zose turabibashimiye kugira ngo tubane namwe muraho neza bwana Desire muraho patron Viviane meze bite namahoro murakomeye yego ndabona musa neza kubera imana nari mvuze ngo ni kapo nubwo mutaribwira abantu ariko kubera imana ndababonye ya ni kapo ni kupure kamika watubwira iki muri aka kanya mugeze kuri Afri Media Live ijambo rimwe ijambo rimwe nababwira ndabakunda urasake muryango wa Afri Media natwe turabakunda nubundi turabishimiye twatewe iteka uyu mugabo niko akunze kuvuga yifashisha ikirundi ngo twatewe iteka natwe twatewe iteka twababonye murakoze cyane ni mwibwira abakunzi ba Afri Media Live nitwa Mubogora Desire ndo mu kaba kamikaze nkaba mfite tukaba dufite umwana umwe ushobora kongerwa abandi imana nibikunda turabaririmbye dukorera imana twihaye imana turakishijwe twembe kandi urwo rugendo rurakomeje kugeza Kristo agarutse cyangwa urupfu rudutwaye asante yego nitwa Kamikazi Viviane ndo mugore wa wiwe
dufitanye umwana umwe witwa Sano. Murakoze. Ni umwana ungana tubu. Afite umwaka umwe. Reka ikibazo cya mbere nkicerekeze kuri Viviane. Vivia abihaye Imana n'abantu bameze gute? Ni abantu nyine bamuwe gukorera Imana bakiha Imana mu buzima bwabo bwose. So uko se ndeba nuko nguko bimeze abantu uzi bitwa iryo zina hari ababyitwa ariko kubusobanura kuko uko njye mbyumva nuko nguko reka bose atubwire barabazi ntituri bose twihaye Imana turimo twihaye Imana nyine urumva atubwiye ngo ni twe abihaye Imana bamenyerewe nyine ku kunyito bahawe igize ariko ntivuze ko nabandi batayiha twebwe rero buriya iyo kimara gukizwa ubutanze byose ku Mana kugira ngo kugenge none se ntubuyihaye aho ngaho kugira ngo kugenge ntubukiri uwawe urumva upfanye na Kristo uzukanye nawe aho ngaho rero kugira ngo ugire icyo ugera cyangwa ukora ni ugushoboza ntabwo rero yagushoboza utamwihaye ngo agire icyo gufasha urumva rero niho duhera tuvuga ko twihaye Nyagasani aratwemera nawe aratugenga rwose ubu tuguwe neza murakoze cyane abadukurikiye aba bantu bombi uyu ni umuhanzi yahoze ari umuhanzi ku gitice uyu nawe akaba ari umuhanzi ku gitice none ubwo mwitwa gutubunyine turi abaramye ariko se ubundi icyo giti baba bavuga ni ikimeze gute ni igiti nyabake ni mwebwe tuzakora twebwe rero watubeshye nta biti tugira twahoze turi abahanzi ariko igiti ntange nta giti nahoranye kandi nawe mu byo yambwiye yari afite nta giti so kuba umuhanzi ku giti yarajika wapi murakoze cyane reka tubabaze mutubwire ku byerekeye background y'umuziki wanyu mutarahura umwe umwe ku giti ciwe ku giti cye hanjye ntacyo ku bwanjye nari nkoresheje ku giti cyawe kugira ngo ndebe ko ubwo muri uwo mutego batubwiye ngo ntacyo rwose yego ni nturoso ntayo utubwire ku muziki wawe background y'umuziki wawe mu Bogora yisanze muri uyu muziki guti murakoze uyu muziki nawo utangiye kera tukiri bato nkiri mutoya ku myaka yo hasi ndibaza naragiye muri korari mfite imyaka nk'irindwi cyangwa umunani ubwo icyo gihe nticyagiye umubyeyi abayemerera umwana kuba yagira aho ajyana n'abandi wenda kure ariko bitavuze ko na mbere ntabikundaga narabikundaga cyane ariko nkaba nkiri wa mwana uba ugomba kumara igihe cyose mu rugo kugira ngo atagira n'icyaba ariko gutangira umuziki kuririmba nkanjye wenda kwandika indirimbo se kujya muri studio se ntari kumwe na korari nagiyemo bwa mbere 2017 so indirimbo yitwa nibutsa wankuye niyo ya mbere nakoze biragenda bigeze ntabwo nakoze indirimbo nyinshi kubera ko byari bikiri ibintu biraho byo mu kavuyo gusa umuntu atarafata umurongo kuvuga ngo ngiye gukora iki kiramarira iki dore umurongo ngihaye n'uyu nagendaga ncumbagira rero n'ubwo bushobozi n'uko kutagira vision mu bintu ariko nyuma ejo bundi 2024 nibwo twongeye gutangirana na mabuja hano tuzura wa muziki wasaga nkaho wari usinziriye tuwa umurongo tuwa icyerekezo tubuha umurongo ni ukuvuga ngo uwo murongo niwo dukoreramo ntidukore mu murongo w'abandi
abantu babyumve dukora mu murongo twahaye umuziki wacu nuza kugira ngo dukorane uzaze witeguye kujya muri uwo murongo yego ya nibyo ngibyo rero mabuja tubwire okay murakoze nanjye nyine nkuko mwabivuze na kuze nkunda kuririmba mbona nyine abavandimwe banjye baririmba nanjye bintera kuraje zo kuririmba nyine kwa kundi umwana ajyana n'abakuru be bagiye mu makorali mu biki nanjye rero ndabikunda nkura mbikunda noneho bigeraho ntangira nanjye guhimba indirimbo zanjye nkaziririmba nkabona nyine birakunze rero nza guhura n'uyu mupapa ndaguhura n'uyu mupapa nyine umuziki nibwo nabonye ko umuziki ari na mwiza cyane nahuye nawe umuziki urakura ndaguka muri njyewe kugeza n'ubu ngubu murakoze cyane kandi ndabashimiye kuri introduction ngufi mutubwiye iwanyu musanzwe mugira iyo mpano yo kuririmba mwese tubwire ivahe ya njyewe iwacu uhereye kuri kaka mu Kinyamurenge wo twita kaka yari umucuranzi w'ingoma babitaga abacuranzi yacuranganye na muheshimiwa baba mukwe kaka wawe yacuranganye yego namwe muza gushakana kubera imana hanyuma data nawe urumva yahereye aho ngaho acuranga iyo ngoma ariko nyuma tuzakwimukira mu Rwanda ho noneho abona byinshi biruta za ngoma ubu ni umucuranzi wa gitari ni umutoza ejo bundi yujuje imyaka 40 ari umutoza w'abaririmbyi urumva ko isuku igira isoko mugani w'abanyarwanda niba ari abanyarwanda niba ari abarundi sinzi abaciye uwo mugani mu by'ukuri kuva kuri data mushiki wanjye imfura y'iwacu mukuru wanjye ni umurimbyi muri True Promises y'i Kigali ubwo nanjye murumuna wanjye muramuzi nawe araririmba n'abarumuna be babiri bandi nabo bararirimba umwe atuye Butare undi atuye Rusizi mu Rwanda umuherezi rero niwe tutaramenya ibyo kuko aracyari muto wenda nawe tuzaba tumenya ibyo ariko urumva background y'umuryango nyine icyo kintu kirimo cyo kuba arabaririmbye Viviane tubwire impano yawe ukeka ko ituruka he na impano yanjye nange iva ku babyeyi banjye n'abasogokuru naho ngahiva bose barabaririmbye barabaririmbye hanyuma mwebwe babiri mwahuye mute ni iyihe impression ya mbere mwebwe mugihura bwa mbere turanabyibuka se igihe twahuye bwa mbere ntabwo tubyibuka kubera ko nta yindi relation yari hagati yacu nibuka gusa ko yari avuye muri Kenya nari umuyobozi w'imiririmbire muri True Promises y'i Kigali abari bamuzi yaza muri practice bari baramuzi baravuga bati ari umunyamuryango wacu avuye muri Kenya tumwakira baramwakira ndaguruka nkoresha practice nta kidasanzwe nyine cyari gihari wenda navuga ngo ndi bajya bavuga ngo nkimubona umutima warashigutse sinzi uko byari bimeze nyine Imana hari ikintu yari ikiri gupanga nta cyabaye kabisa yari igishushanyo mbonera ukimubona ngo ubone niwe gishushanyo naramurangaga
naramurangaga rwose nabona ari umusore ufite indangagaciro z'uko yaba umugabo nkamumurangira sigaye mbona ubu nyine bashira ku ma status ngo niba hari ufite iyerekwa abira nuko twitambutse bira nuko twika nawe wari muvuga ngo ufite iyerekwa aritambutse wange nawe murangaga biri seriye nkaba namagara umusore ngo nabonye umugeni wa naha none niba atari bya bindi byawe nuko niba wamashije ngwire nuko bibiya ukibona uno musore ari umuyobozi w'indirimbo umutima wakubwiye gute na kimwe nukuri kubera ko okay nagiye nyine mu Rwanda njya muri practice harimo abantu benshi nyine twari tuziranye nawe nyine nari muzi kuko nari nzi ko ari umuyobozi nyine w'indirimbo ariko ntabwo nigeze mubona ngo numve ngo hari n'ikintu habe n'akantu gatoya rwose numva nyine umutima ntiwaruguye sare ntacyo muhura mwari mugeze mu myaka ya yindi abantu bashobora kuvugana ijambo itandukanye na mushiki wabo twari tweze kabisa kabisa hahandi nyine umuntu ashobora kuvugisha mugenzi we erega ntubonere itoto ugiye ngo turabeshe twahozeho ni ryari rero mwamenye ko mudasangiye True Promises gusa ahubwo mushobora gusangira n'ibindi ni mu kwa 12/2020 na rimwe icyo gihe nibwo twaganiriye tubona ko bikwiriye mube nkaba tubwira gato mu dusubize muri reka twiyibutse dusubire mu kwa 12/2021 kabaye bako tubwiraho kidogo ninjye byaturutseho nari ndi kwisuzuma nkuko buri muntu wese muzima nyine agera igihe cyo kureba aho aturutse naho ari kugana akishyira ku munzani so nishyize ku munzani rero urantupa mbese nisanga hasi babona ubufite impande ebyiri rero uruhande nari mpagazeho rwagiye hasi mbona hari ibyo nkwiriye gukora kugira ngo ndingane na munzani kimwe muri byo rero cyari ukugira urugo ukwitwa umupapa cyangwa se kubaka hanyuma rero muri urwo rugendo ndatekereza se biramutse binabaye iyo myaka ndayifite iyo maturity irahari yewe na nyagasani si rimwe si kabiri nyeretse ko yabana nanjye kuko nta nubwo yigeze antererana byacaho ubundi biramutse bikunze umugeni azavahe muri uko rero gutekereza abo mu Rwanda abo muri Kenya abo muri Sri Lanka abo muri Australia abo muri Bangladesh ndazunguruka Bangladesh hariya baherutse kohereza umugabo umwe hari umugabo baherutse kohereza wize anatomy hanyuma bamwohereza yo gukora iki muri dosi yari mwaravuga ngo yize anatomi ntize geography none niyo mubwira aho Bangladesh iherereye nuko hanyuma muri uko kuzunguruka kose nza kubona ko bikwiriye ko mubonziranye nabo mubona amenyanye nabo mubona ntekereza ko namenyana nabo bigakunda umuntu wenyine ushobora kunkemurira icyo kibazo ari uyu nguyu ku mpamvu atari uko byari byo ari we byari byoroshye ku mpamvu ari uko ari we byari bikwiriye ko mubaza yanyemerera nkumva yujuje yanyota nari mfite mu mutima hanyuma ndamubwira twarakoranaga twagiraga wenda icyo twari n'inshuti nakoranaga mu Rwanda mu kazi hano hirya i Nairobi hanyuma mubwiye rero ntiyanyangira aremera
wenda birashoboka ko nanjye nari umusore yasengeraga kuko nanjye naramusengeraga nge naramusengeraga ndabizi n'Imana irabizi nasengeraga umugore mwiza uzanderera abana abatoza kubaha Imana no kumenya impamvu baje nahakwise hanyuma rero Imana yarakoze kumucamo akanyemerera uyu munsi bimeze neza ndagira ngo urabibona gafaranga karabonetse amahoro arahari asa neza rwose mbese mu bakire bari muri uyu mugi nanjye ndi ku rutonde kubera Imana asetse nkaho atayu abihabwa neza niko ntabure nabivuga ake turabigeraho mwari muvuze ko mwahuriye Kigali musimbukira ko mwakoranaga hano zagenze bite urumva twarasimbutse nyine kuva I Kigali nta mubano twari dufitanye ya we yarasanzwe atuye hano yari yaje Kigali gusurana na uzu mukurikira ngewe naje nje kwiga mukurikira nakurikiye Yesu Yesu ubwo nibyo nyine nta wundi nawe Yesu yari imutsi Rwanda kuzana muri Kenya oya nakuri narimvuze ngo nakurikiye Yesu arampagije nta wundi nkwiriye gukurikira hanyuma rero kuva mu Rwanda 2019 nibwo twamenyanye yari yaje gusura na igihe kiragaruka mu Rwanda muri Kenya nanjye 2021 ngira gahunda yo kuza kwigana muri Kenya rwose nta chati ba muri nta Vivian uri muri yo gahunda dekada nta nuwaruri usibye nawe nta nundi waroyirimo no kuvuga ngo niwe waje guhita abona kuri gutyo oye uskora tubwira nawe mana yake iwe Yego yego Vivian tubwire umunsi uyu mugaba kubwira wahise umwemerera ko numvise mu kwa 12 niho ibintu ngo byahereye musanzwe mukorana hari nahantu yavuze ngo yarakurangaga wewe bimeze bite Okay ibintu yavuze nyine nuko bimeze sa twari inshuti ariko twabaye inshuti cyane nyine turi hano ngo twabaye inshuti tukorana ni byinshi twari duhuriyeho bitugira inshuti tubana muri True Promises tubana mu kazi mbega ahantu henshi twabaga turi kumwe kenshi hanyuma kumva nanjye naramurangiraga hari abakobwa namuhaga nkamuha nimero zabo nka zimushakira nkarara nicaye ndi gushaka nimero z'abakobwa tereza nimero akandisappointinga ntabandikire bikarangira nanjye mwihore nkavuga ati okay ubwo nta bushaka nka mwihorera ariko kuvuga ngo arambwiye kandi wenda hari ubundi bushuti bwari buhari naravuze ibintu ni ibiki noneho nyine ngira ngo wenda ari gukina mwa ati mpita namusiga aho twari turuma namusiza aho ngaho ndigendera namwe ati ibyo bintu uri kuvuga n'umubano twari dufitanye nkumva wapi ibyo bintu ntago byashoboka mpita nigendera ndamwihorera musigahunga ugiye uri mu nzira umutima wagiye kukubwira gute nagiye mbitekerezaho kuko nyine ndebye ibintu nifuzaga byose yarabyujuje ariko kakantu ko kuvuga gusa ngo ni inshuti yanjye kakaza amase ku bino bintu ntabitekerezaga ariko yarabimbwe abari bwo nangira kubitekereza kandi ni gute Imana yansubiza kateni nuko sinagorana mbona nyine birakwiye wagiye cyaratisha ndagutsinda hauze nyine nabuze mbega nisumu navuga gutsinze byarandenze tu byarandenze wararize oya senarize ntabwo nigeze ndira ntabwo narize nyine gusa byarantangaje bigenda biri mu mutwe wanjye biri mu mutwe wanjye nabwo ati uzi n'ibindi nta kibazo twikomereze gahunda zacu twikomereze cyane rwose tugenda twikomereze gahunda zacu cyane wewe wagusubije wabigenze kwanza uje kumubaza wari uzi ko azemera nari mbizi uko azemera
niko nabyimvagamo nta yindi mpamvu nashingiraga nta yindi mpamvu nashingiraga ariko naravuga ngo azemera azemera nyine kubera ko kaze ku mitomo byanze bikunze ntayo ahubwo iyo mbigerageje ndadidimanga dekada ngo nzaguha ijuru oya ni nyenyeri ndi Yesu se oya pi ntabwo ntabwo aricyo nari nishingikije ariko numvaga ko uko byagenda kose birakunda tu hari ukuntu ugenda uvuga ikintu uvuga ngo birakunda birakunda bicemo kama mbaya ndarimena narimenye rero irameneka kandi Vivia hari icyo Imana yari yarakubwiye kuri uno mugabo ewe Imana yanjye oya gusa njyewe navuga ko ibyo nasabaga buriya nyine ntabwo wabo kuko impamvu nkubaje nuko nkunzi ko agazokatira abantu muri bamwe batuye ino ndabizi ayo makuru mwabantu mwe nubwo mbajije gutya uyu nguyu ni mushiki wanje mu bundi buryo nzamakuru yiwe make none hari icyo Imana yari yarakubwiye kuri uno mugabo oya ntabwo wenda navuga ngo Imana yarambwiye ngo ninemere ngo n'uyu nguyu njyewe nagendeye ku byo njyewe nari nkeneye nasabye namureba nkabona byose nta na kimwe abura byose arabyujuje ndavuga nti aba bandi ntabwo bari bujuje ibyo nasabaga uyu niwe wari bujuje ibyo nasabaga niyo mpamvu ntigeze mugora harubwo nakugoyera nuko wewe hari icyo Imana yari yarigeze ikubwira wavuze ko wari waramusengeye wari shua ni gute ariko mu buryo bwo mu mwuka wari ufite amakuru oya gusa igihe hari cyo okay reka nkoresha ijambo abahanuzi hari uburyo bazakubona bakakuvuga ngo wewe umugore wawe n'uyu bari baramukurangiye ntabwo ngiri niba ari ibibazo niba ari ibyago ntabwo bajya bambona hari n'igihe nagendaga nk'ahantu kera nyine ntarese ubundi wazamura nk'umutwe cyane wenda bakabona wenda ko ari na muremure bakaba dekada ntibikunda ariko na mbere y'uko abahanuzi baza umuntu aba akwiriye kugirana umubano n'Imana si ngombwa ngo abahanuzi baguhanurire biba guhanuriye ni byiza ariko batanabikoze ntabwo biba bivuze ko Imana ntacyo yavuze ivuga mu buryo bwinshi so ubuhanuzi siyo nzira yonyine rero kuko nitoje kubana n'Imana mu buryo bw'umutimanama no mu buryo bw'amasengesho hari ibyo njya gukora nkumva umutima ntubimpaho amakuru meza cyangwa se ntubinyemere ntubibohoke ibi nkabireka hari n'ibindi njya gukora nkumva nejejwe nabyo kandi n'Imana yanezezwa nuko nabikora rero kujya kumubwira numvaga ko niyemera Imana izanezezwa nabyo nitubana inezezwe nabyo nitubyara inezezwe nabyo niba ari uko bimeze ndagenda mubwira ku mpamvu z'uko ndaremera gute se yari guhakana kandi Imana yabyemeye Imana yari yabyemeye none hari aho wahereye uravuga ngo nagaza murangira abandi ntabemere bikagenda gute ni gute waje kumva ko ari we kandi waramucagaho kandi uri umusore kandi uri gutereta abandi bo hirya batandukanye nawe waje guhindukira ubona gute ko uwo mwicaranye cyangwa se uwo mukorana yaba ari we none saha Imana ni iki tubwire saha Imana yarageze mbona none usibye no kuba cyangwa isaha yarageze upfa gufata ubukwegereye kubera ko udashobora kurenza isaha nagiye kukubwira ibitandukanye nibyo uvuze ubuse ntiabantu niyo bahita babishyira muri negative bakaba barisubije ni ukuvuga ngo usibye no kuba ari we nabonaga ko yambera umufasha nagiye kumubwira mbona ari Yoshua yonyine mfite cyangwa ariyo usigaranye
oya ariyo mfite gusigara na se nukuvuga gute nari nshaje se ku buryo mvuga ngo kambayo niyo shwa yonyine nabonaga impamvu nguriyo sigaranye nuko hari abandi wabonaga kandi nawe ukamusunika umurangira abandi ibyo turabyanze eh niyo nari mfite yonyine mu izina rya Yesu amina niyo nari niyo shwa yonyine icyo gihe nari mfite kujya kumubwira sinumvaga ko nimvayo yanze mpita nirukira kuri mugenzi wiwe aha nuko biri kose aremera kuko anyangiye ntaho yaba ndetse gushaka ntaho yaba nsize rwose nabivamo yabatambaniye murakoze cyane tukomeje kubashimira kuri ayo makuru meza cyangwa se iyo story love story aba bacu namwe muze kwandika mwumve ko uyu mugabo atari kudukwepa urumva yagaza ashaka abandi undi nawe akaja kumurangira ati nga uyu mwana nakohereje wamubonye uyu ntabaterete kandi amakuru arangije baje kwisanga bisanga barumwe amakuru mfite nuko duhuje amateka amateka yo gushaka ko twembi dufite abagore none nagukwepa nte kandi nawe ariko wabikoze nawe niko byagenze arashobora kuba ayo makuru atari yo kubera ko so kubera ko atari nje wicaye kuri iyo ntebe ngo nanjye mbaze uzahicara murakoze cyane murumva ko story yabo iryoshemo batangiye ari inshuti kuwenda ntibavuze aho bakoraga nabaramyi bakora mu rusengero nabakozi baramya bahembwa baririmba bahembwa mu ikanisa nico kibazo ngiye gukurikiraho ese guhembwa uri umuramyi nibyo niba boss atabifite ikibazo urumva se hari icyo bitwaye wewe ntacyo bintwaye simbona amafaranga ngatunga umuryango se rega by'umwihariko nabyize imyaka itatu namaze imyaka itatu ndi ku ishuri niga kuririmba niga umuziki si kuririmba gusa ku muziki ni munini muri iyo myaka itatu hari abandi barimo bariga finance kandi bari mu mabanki bamwe kubera ibyo bize abo twiganye bari mu kabari kandi sinshaka kukajyamo ndajya he abari mbese abo mwiganye mu muziki bari mu kabari bamwe bari mu kabari kandi akabari sinkajyamo kandi niba bemeye ko mwemeye ko nkajyamo nibwo mwabyemera ntabwo nagiye njyewe rero aho ngomba kuba ndi ni mu rusengero kandi haranyuze sibyo rero nubwo ndi mu rusengero kandi nkora icyo nize n'abandi bize ibindi aribyo bahemberwa n'abari kutureba ibyo mwize n'ibyo mukora n'ibyo muhemberwa nanjye rero icyo nize nicyo kigomba kumpemba mu buryo ubwo ari bwo bwose bwumvikanweho nanjye na bosi wanjye uko abandi babyumva I don't care niba numvikanye na bosi wanjye biba biri ibyo bihagije aha ntabwo ushobora kuba ugurisha impano babona bayigura se nyigurishije ntabwo nyigurishije nta wayica urashaka kugurisha ariko wishyurwa make make akazaruha akagwira wapi kubera ko buri kwezi nuvuga ngo ni make make ni deni ni inguzanyo biragoye ko umuntu yaca impano rwose usibye n'iyanjye niza abandi bakora nk'ibyanjye nta muntu wabona icyo yishyura umuririmbyi tubikora nabo bitwa ngo baraduhemba nayo kugira ngo noge nambare ishati nse neza njye imbere y'abantu biwe nsa neza ntunganye kuki kandi bakwiriye no kubahemba n'abandi bose mukwiriye guhemba abaririmbye abaririmba badahembwa bo mubavugaho iki ni amahitamo yabo ni amahitamo yabo yo kudahembwa n'abatabahemba ni amahitamo yabo yo kudahemba ngo basohoke mu nsengero
nabo basaba umushahara kandi tuzirimo bazisokemo gute oya navuza badahembwa abadahembwa oya babikora uko babyumva natwe twabikoze uko tubyumva wabagiriye he na inama nabagira n'uko muziki imyaka 3 inama nabagira no gukomeza mu murongo bahaye ubuzima bwabo murakoze cyane bamwe bavuga ko uguri umuririmbyi agurisha impano kuririmba wishurwa umucuranzi yishurwa ari kugurisha impano abo babivuga n'abatabishyura n'abatazigura abazigura baricecekeye abitwa ko bazigura baricecekeye bazigura ku mahoro abatabivuga birirwa bavuga ibyo ngibyo abatazigura birirwa bavuga ibyo ngibyo n'abadashaka no kuzigura message yawe ku batagurizo mpano rero mukomeze mureke kuzigura bareke kuzigura bareke guhemba baririmbye ni babireke kuko bari mu nyungu yo kutishura kuko bari mu murongo bahisemo kandi utari mubi kuri bo si mubi wewe bibaye ngombwa ko ujanwa nko mu rusengero aho uri bataguhembye wavamo aho ndi ntabwo bampemba kandi simvamo bigenda bite ntabwo bampemba nyine kandi bakwishura oya ntabwo banyishura tiba tubwiye ko umurongo wafashe uyu mudamu ni umurongo nafashe no guhembwa ariko utanampembye nabishatse ntabwo natera induru so aho ndi rero ku mpamvu zanjye no ku bushake bwanjye ntibanyishyura simpembwa kandi ndatonda buri munsi yego ku bushake bwanjye Vivia tubwire ndagaruka kuri uyu mugabo nurangize tubwire wewe bibaye ngombwa ko bagukwiye ku mushahara hariya kwa musiri uririmba bakavuga ngo guhera uyu munsi ntukigiye uririmba uyu mugabo yakwemerera gusubira mu kazi ntabwo yakwanga kuko nubundi hari igihe nahakoraga ntahembwa ariko byabaye ngombwa ko bagufasha kuri iyo transport sibyo ntabwo nazajya mva kasarani ngo njye mu mujyi n'amaguru rero biba ngombwa ko baguhereza ubundi nta nubwo ari ukuvuga ngo ni uguhembwa ariya amafaranga babaha none se wajya imbere y'abantu utambaye neza usa nabi utisize utagize gute aya mafaranga baguha nagufasha wowe kugura ya mavuta kugura ya myenda ngo ujye n'imbere y'abantu ubw'inyungu zabo buretse ariko nanamukubitira uramukubitiramo umuziziki uramuziziki ndakugaruka tubwire Vivia narimbaje ndetse iyo token iretse ayo mavuta aretse baretse kuguha utwo dufaranga duke wakomeza cyangwa wahita uyoboka urusengero ruri inyuma y'inzu oya nakomeza kuko hari aho ngeze ubu ngubu kuko bashobora kugira n'umushumba nta namubu ariko aho umuntu ageze ubu ngubu wenda bitewe n'igihe natangiye kuhakorera baguhemba bataguhemba kwanza ni nayo mahitamo yanjye iyo cati se nanayivamo niyo bareka kumpemba ntabwo nahava umazeho imyaka ingana gute itanu yego ngaho mukubite ntagera ko nkubita ushobora kuba wagiye kugukubitira mu kiganiro mbere yuko mukubita ni ukwama ndaba ni ukuraba ntabwo wahita umuga ariko yamukubitiremo waruvuze ngo ngiye kumukubitiramo twumva icyo nashaka kuvuga ubu ni ubutunzi bwacu sibyo imana yabahaye imana yaduhaye kandi bugomba kunkiza mu nzira zose nziza nacamo zose nziza iyo ni ingingo ikomeye yo guhembwa no kudahembwa ariko iyaba abahemba abandi baba batumva impamvu babahemba bakaba babikora just kubera ubwoba n'ibindi kuko bakeneye abaririmbyi aho dushobora kubashyira utubazo ariko niba babikora ubwo bakavuga ngo dukeneye umuririmbyi
tuzajya duha transport wenda ibihumbi 50 ku kwezi y'amashiringi. Hari uruhare wabigezemo kugira ngo avuge ayo mafaranga. Uhakoze hari ikibazo. Ndi kubaza. Nje se ndumuririmbye gisubize. No se ndibaza nisubize kandi kumwe n'abantu. Baza umugore wawe n'umuririmbye. Ntawe mbajije. So nta kibazo kibirimo nuko abantu babaye reka mbyite ngo bikunze cyane ariko urebye akamaro k'umuririmbyi mu rusengero ntabwo wakabaye mufata uko nguko mufata nkawa kwishyuza kugira gute wakabaye mufata neza ahubwo akumva guhuye neza kuko bafashije binini bafashije bafite uruhare runini kuba amateraniro yagenda neza kuba n'ibindi byagenda neza uzi hari amateraniro atabayemo kuririmba byahita biba seminari nyine rero icyo ni ikintu gikomeye muzajya mwuba abaririmbyi nimugira icyo mubona kuko muba munabifite musangire nabo abadashoboye kubahemba basi munabereke ko muha agaciro imirimo bakora. So kuri wewe ntabwo ushobora kuja ariko urasubiriza abaririmbyi ntusubiza wewe wavuze ngo ahuri ntuhembwa uraza kutubwira impamvu kandi bamaze kutubwira ko bigomba kugutunga uratubwira n'uko iyi shati igurwa kandi bataguhaye ayo nimba ujyagura y'umugore nazo urabitubwiye yeganye ntunyishinge ndakwishinga kuko niwe ndikubaza njyewe ndakize ukijijwe niki njyewe uza amafaranga uzi hari abagabo bita abajejeta faranga urimo abajejeta faranga ntabwo abantu bazajya baza bari kurira turayafite hanyuma akomeza ikibazo bibiya uri guseka kandi ugaseka neza ngashaka iki yakigusetsa niki nshimishijwe nyine ni n'umujejeta faranga wawe kabisa. So nari nkubajije nengize ngo nkubaze waruvuze ngo abapasteri nibo bagena ntabwo musaba umushahara. Oya ugiyeyo nta muririmbyi reka ikibazo wewe uri kwifuca ku ruhande mbaze Viviane ntabwo iyo baguhamagaye ahantu hano hari umuririmbyi bashaka umuririmbyi bakagutuma nimero yawe ntabwo mushinguzanya ngo mwumvikane amafaranga. Oya ntabwo mushinguza bigenda bite barakugenera iki kiganiro ntabwo ari icanye nico kugira ngo n'uburambe tubifitemo turi gusobanurira abandi bantu bafite impano nk'uyu nguyu uyu umukameramani uri gukamera nawe ni umuririmbyi koko se mubi cyane aravuze ngo ni umuririmbyi mubaya bamwita mubaya si muzuri kawe ntarabona urusengero rugura iyo token kuri we ngo rugure n'urukweto niwe dukeneye ko mwedika nawe ubutaha azabona akazi niyo mpamvu nabajije ngo se baguhamagaye hano bakeneye umuririmbyi ntabwo muvugana amafaranga reka nkubaze niba cacu gukeneye rikaje ya do bakakubwira ko waguha ibihumbi 300 ku kwezi utegesha 7 ujyayo urumva byavamo kandi none baguhaye muri programme y'urusengero ntabwo ubona umwanya wisanzwe yo kuba wakora n'ibindi ngo ube watora protect ujye gucuruza wenda ubona ayo ngayo yandi ni ukuvuga ngo programme y'urusengero iragufata icyumweru cyose akunda uretse tureke no kubica ku ruhande baba bibaza ko abo baririmbyi batunzwe n'iki babaho gute barya iki niyo mpamvu rero bakugenera so iyo bakugeneye babara ibyo udepansa n'inzu ubamo n'ibyo bigutunga byose yego kugira ngo uze gusavinga umeze neza nawe ufite umutima umeze neza indirimo ikintu ni ukuvuga ngo ahure ubu barakugenera ntabwo uhembwa umushahara njyewe nababwiye ko mfite amafaranga nigihe njya gukorayo igihe njya kuba umunyamuryango w'iryo torero nagiye muri audition z'abaririmbyi ntabwo bampamagaye ngo dufite ibi n'ibi dufite ibi n'ibi barahamagaye baravuga ngo bakeneye ko abaririmbyi muri iri torero
muzaze tubakoreshe examen impointre nagiye gutyo bankoresha examen ndayitsinda mbo muririmbye icyo nabakorayo bose ntibahembwa ntabwo bahembwa rwose baragenerwa ntabwo duhe ntabwo tu nukuvuga ngo niyo batatugeneye niyo batatugeneye usibye ko bitanashoboka kuko bumva gaciro k'ibyo dukora bazi ko tugomba kwambara uniforme bazi ko tugomba gukora ibiki bazi ko tujya mu repetition iyo batabikoze nitwumva ko tutahembwe niyo babikoze nitwumva ko twahembewe cyakindi twakoze twumva ko batuzirikanye bahaya agaciro cyakindi bayita compensation murakoze cyane no kuvuga ngo bakwize make nzo mwanya wanyu twize make ako ndakamenye niyo mpamvu babagiriye batyo kompa compassion ya indishurira abantu compensation nuvuga ngo bakompensentinze umwanya mujana mu marepetisiyo cyangwa byagenze bite nuko nyine barareba nk'abantu bakabota abantu nabo babakwiriye kubaho neza bakisiga tuvuga tatwiza bagahumura abantu bose rero ntibagena batyo turabyemeranya hari amatorero ataragenera baririmbyi nayo mavuta ntaragira indambi nyine hari abagira indambi yego tujye tuvuga ibintu mu mazina yabyo hari bamwe birirwa basakuza barimbyi bacu blablabla kandi ugasanga nibo baririmbyi bari muri condition mbi arasiba repetition ngaho koro ziracicikana arakererwa amateraniro ntibamenye impamvu yakererewe araza wendi akavumbi kamurenze ngo kari agahungu kari mu kugira umwanda araza wenda ishati yacitse ku ntu ngo kari agahungu ngo aryo bazavuga gute ngo ndikaza gatwaza ngo ntaco kitazahindura ihuzo nyamara araza wenda umusaza atiyogoshesheje ngo karasa nabi ngo kateretse umusaza mu byukuri bamwe mu bakomereka n'ibikomere bimwe biba mu matorero yacu ntibituruka hanze bituruka ndani mu bayobozi bacu birirwa complaininga hari icyo bagombaga gukora kugira ngo twese tujyane mu murongo umwe turamye imana tumeze neza umugabo umwe yabonye abapasiteri babyibushya nyine ngo bari bari mu nama y'abapasiteri nawe ari umupasiteri yitambuye yari yabafashe ifoto turumva arangije ahita avuga ukuntu nzakuvuga uko kuntu yavuze watubwiye oya ntabwo nabikubwira ariko mu by'ukuri hari igihe ureba abaririmbyi bareba ubuzima babayemo nubwo abayobozi babo babayemo ukabona habayemo kwikunda ku ruhande rumwe mwaririmbaga hamwe na Kinamama hano wahavuye kubera iki hariya ku itorero ryo kwa Musiri nahavuye ku mpamvu z'uko nabonaga misiyo yanjye nari mpafite irangiye nari mfite gahunda yo kubatoza mbona ko bageze ku kigero cyiza nshobora kujya gutoza ahandi yego ntabwo ari impamvu z'umushahara n'ifaranga nta munsi n'abayobozi banjye cyangwa abari bashinzwe kungenera ayo mafaranga nta munsi nigeze mbabwira ngo aya mafaranga ni make kuko ngira menshi ntabwo yaba ariyo yatuma aba make amakuru mfite ko mwapfuye ifaranga bimeze bite ntabwo nyine ayo makuru urayafite ariko amakuru yose umuntu agira ntaba ari ukuri niyo mpamvu ndi kukubaza nyine fata yanjye niba unyita umunyabinyoma ufata yabo kuvuga mu makuru abiri ureba aye agomba kuba wowe misiyo yararangiye nta kindi kibazo n'ubu ndacyajyayo rwose n'ubu najyayo kubasura ngo madame ari hafi gusengerwa nawe gusengerwa ku bushumba ntiwumva ko ufite amakuru menshi hamwe sinayazi ahubwo urambwira isoko yayo aha noneho rero twikomereze muri kariya y'umuziki byaje bite kugira ngo mutangire kuririmba mwembi usanzwe uri umuririmbyi waryavuze kutari ku giti cyawe uri umuririmbyi wenyine nawe azaririmba wenyine byaje gute kugira ngo muririmbe noneho nk'umugore n'umugabo hanyuma mugeze kuki ubu nyine yes murakoze
byaje akundi abisobanuye ko numva narushye byaje mu mwaka bajeje tafaranga baruha vuba mwihangane nibyo byaje mu mwaka w'ibihumbi bibiri na makumyabiri na kabiri na gatatu bibiri na makumyabiri na gatatu gutyo hagati urumva yarasanzwe aririmba nanjye ndirimba hanyuma nyuma yo kubana dushaka guha icyerekezo irya miziki twakoraga shaka uyu murongo tureba niba byashoboka ko twabikora mu buryo buri professional none abavuga kugurisha byo sinzi ko bizagenda hanyuma mbese mugiye kugurisha bya nyabyo oya kandi mvuze ngo sinzi uko bizagenda hanyuma nyuma rero tumaze gusuzuma n'ibiki twakora twabikora mu buhe buryo ryari se twabikorera bande twabikorera he tubona ko bikwiriye ko kwanza tubikorana nta mpamvu yo kuba nakora ibyanjye njyenyine cyangwa ngo wakora ibyo wenyine kuko ibyo nkora arabyemera mu myemerere ye aranabishoboye nawe ibyo yakoraga ndabyemera ndanabishoboye ubwo nta mpamvu rero yari ihari yo kuvuga ngo tubikore mu buryo butandukanye icyo twemeranyijwe dushoboye twembi duhuriza hamwe nuko rero niyo mvano yo kuvuga ngo dukore umuziki twembi turi kuri stage turirimba indirimbo imwe twembi tuyisangira cyangwa se nyiririmba araho cyangwa se wakayiririmba ejo nkayiririmba uyu munsi akayiririmba ejo ariko twembi turi aho ngaho naho byaturutse ya Vivian ni izihe challenge wumvise akikubwira nubwo ntabajije nimba ari we watanze igitekerezo ariko ntacu muratubwira mukimara gusangira izo bitekerezo nizihe challenge yumvise mu guha usangira umuhamagaro kuhuza warusanzwe gukora wenyine asanzwe gukora wenyine noneho bibaye ngombwa ko mugiye inama muravuga ngo reka dutangire gukora nka kapo dukora umurimo w'iyaduhamagaye niki cakugoye kuzumva okay navuga ko nta kintu cyangoye cyane kuko okay ngendeye kuri njyewe njyewe nari nsanzwe nyine ndirimba nabasanzwe aririmba ariko ugendeye wenda ku buhanga bwiwe n'ubwanjye ntaho bihuriye iwe nk'ishu n'indege aririya nanje ndiriye tugendeye nyine okay nari mbonye nyine support umuntu unsupportinga mu miririmbire yanjye ndahungani ntabwo nari wenda kugira ubwoba cyangwa ngo mpakane cyangwa numve ngo mbice intege kubera ko nyine nari mwizeye kuko nari nzi ibyo nari mwizeye cyane kuko nari nzi ko ibyo tugiyemo giye kumera neza cyane kurusha nuko wenda nari kubikora njyenyine nyuma yo gutangira gukora hari challenge wabonyemo mu kuba mukorana n'umugabo oya bwana mujeje tafaranga tubwire niki cagoye gukorana n'umugore wawe kubera ko mufite ibindi musangiye kandi byinshi kandi binini vision ni y'urugo responsabilite z'urugo noneho n'iz'akazi birahuye niki kigoye muri urwo rugendo ibigora ntibibura ariko urukundo rurabiganza urukundo rw'ibyo dukora urumva niba wenda duhisemo gukorana bivuze ngo rimwe na rimwe tuzava mu rugo twembi mu bana basigarane n'abandi bantu batari ababyeyi babo abarezi babo icyo gihe hari icyo batabona kubera ko tudahari iyo niyo challenge ya mbere yo kuvuga ngo wenda n'ejo bundi tuzagira n'ahandi tujya wenda mu bindi bihugu tubasiga ino ntibyari bimenyerewe umwana ntiyari amenyereye kubona twembi tudahari ariko aho ibi bitangiriye hari igihe twembi biba ngombwa ko tuva mu rugo nk'uko turi hano
ariko byose bitewe n'urukundo tubigiramo bitewe na vision tubifitemo n'abana barabibona nubwo yabari mutoya yavutse mu maraso yacu afitemo amaraso y'umuziki aba yabibona akagomba no kuba victime yaho bagiye gushaka n'ibirayi nta wamenya so ariko ibindi byo nanjye byaranyoroheye kubona mu partner muri byose no mu muziki biranyoroheye kuko hari igihe mba mfite ibitekerezo ariko nabimubwira akancharenginga akabihindura ukundi kwiza cyane kurushaho which is very good wacyumva icyo cyongereza nanjye sinize cyane umva ko ntize ako ndakazi yes urumva rero ni byiza iyo bikwiriye apana iyo mubyiganye iyo bikwiriye biba byiza cyane kurushaho ni nayo mpamvu ubona abantu ari byo bahisemo kuko nta wihitiramo ikibi nari nabajije be yakiriye kibazo nabajije ndabaza ngo hanyuma uwo muziki yijani igeze kuki nyuma yo kumufasha umwanzuro muratangiye mugeze kuki ku buryo mudusangiza urwo rugendo iyo experience naho mubashije kubona piramuvinga bimeze biti ni byiza ntabwo tumaze igihe kinini tubitangiye kuko twembi ndavuga twembi buri umwe yabikora gukwe hari aho byamugejeje buriya no kugira ngo twubake n'uyu muziki nyine kandi turarwubatse rumeze neza tubayeho neza icyo abandi bashobora kurya natwe twakibona kandi n'icyo tudashoboye nta ntambara turiho kizaba kiza n'ikitanaza kireke ntabwo turi mu ntambara yo gushaka kubona ibyo tudashoboye twishimira ibyo twagezeho hanyuma icya mbere nuko ubuzima bwacu aho buri tubifashijwemo n'umuziki mbese tubona ibidutunga kubera umuziki turahishimiye icyo ni icya mbere cya kabiri aho tugana niho heza umuntu ashobora kuba ntacyo arageraho uyu munsi ariko aho agana cyangwa se ibyo ari gutegura kugeraho bikaba bimutera ibyishimo nubwo ushobora kubona ntacyo ashingiraho nakubwiye undi umujejeta faranga maybe reka mbivuge mu kinyarwanda birashoboka ko bitari ibyo uyu munsi ariko muri projection iyo ntumbereye ahantu aho ndi kugana mba nibonamo nyine nk'umuntu uzaba umeze neza ubayeho neza kandi nta cyaha kiri mu kubaho neza utunzwe n'umuziki ibyo ni byo binantera imbaraga nuko nzi ko ntaho bibiri bibuze kuba watungwa n'ibyo ukora ukunda so aho tugana ni heza naho turi uyu munsi ni heza dufite byinshi urugo twarwubakiye mu muziki tubayeho mu muziki kandi nta n'ibindi tuba dushaka gukora ahubwo byose twinvestinga mu muziki kuko urimo ibintu byinshi kandi byiza muteguye live recording nziza hano Nairobi ubwa bujeje ta faranga noneho burakunda buragaragara hafi kurogana ubujeje ta faranga burakunda buragaragara koko teguye live recording imeze neza ndakeka ko mu bavugura ururimi tuvuga ari yo kapo ya mbere iteguye iriya live recording bene muri buriya bwoko hano nimba ntibesha simwe ba mbere byashoboka mwabikoze mute mwabiteguye mute mwabitekereje gute kwikorera ikintu kimeze kuriya hanyuma mukigeraho mwakigezeho gute mudusangize experience yo mu gutegura kugira ngo birinde biba successful murakoze mbere na mbere ntabwo ari ukubera ubujeje leta faranga hari harimo ifaranga kandi faranga
isaye aho rimenetse ngo haroroha ye niyo mpamvu navuze ngo mbere na mbere ifaranga ryari nyuma na nyuma mbere na mbere turashimira Imana kuko ntabwo byabaye kubera amafaranga abayaturusha bamwe birashya ntabwo byabaye kubera experience kuko bamwe mu bayiturusha umunsi wa nyuma wa konseri urusengero bararufunga bakabuza kubikora kandi ntibiba bitewe na experience nkeya biba bitewe nyine n'icyo cyabayeho kuba byarabaye tukabona birabaye birakunze birashobotse ni mu buryo bw'igitangaza tubibara nka kimwe mu bitangaza twabonye mu buzima bwacu Imana yadukoreye kuko hari harimo ingorane nyinshi iyo experience twatekerezaga ko inda ari nyinshi dusanga ni nke amafaranga twatekerezaga ko dushobora kubona mu buryo bworoshye biratugora kuyabona biratugora my friend biratugora nibyasaga nibyoroshye byaba indi umuntu havuga ngo ni minor bisanzwe byorohereje bijya harya minor niba yoroheje cyangwa minor byaratuvunnye ntabwo ari ikintu cyari cyoroshye na gato so Imana yonyine niyo dukesha kuba twarabikoze kuba twarabigezeho hanyuma twagize igitekerezo kidasanzwe yenda hano kuba umuntu yakora live recording we n'umugore we abandi twagiye tubona na amatimu kandi amatimu agira uburyo muri administration bashyiraho imisanzu ibyiciro n'abaterankunga buri ujya gutera inkunga timu atandukanye n'ujya kuyitera umugabo n'umugore kuko twagiye tubona bamwe nyine bavuga ko bafite imishinga wenda ayo marenti yashize n'ibindi wenda bagatekereza ko natwa ari uko bakaba nta kintu badufasha twagiye tubona amatima abikora kandi abikora neza ariko siyo inspiration yavuye ntitwabigereranyijeho kuko ubushobozi bwacu bwari munsi y'ubwabo ariko muri ubwo buryo muri urwo rugendo rwo kubitegura Imana yabanye natwe iduha abantu irabaduha namwe mu bo yaduhaye namwe murimo muradufasha abandi bagura amatike abandi batanga amafaranga bari hirya ya Afurika bari muri Afurika abandi batanga imyanya yabo n'ubumenyi bwabo tubona ibintu birakunze mu by'ukuri byavuye muri abo bantu bavuze ngo reka duhagarane ni couple ibe yagera ikigeraho rero turashimira Imana yadushoboje turashimira abantu badufashije mu by'ukuri muri inkora mutima zacu n'abatarabonye uko badufasha bamwe na bamwe bagiye batwiseguraho abandi badutera umugongo kawaida ariko ntibyatumye icyo Imana yatugambiriye batega iminsi my friend bariya barabona ari ico bazageraho hari uwatumye mugenzi wacu aramubwira ngo ntabwo yakwicara ngo yumve mu bogora n'akamikazi ariko kubera ko atari we twari twabiteguriye turikomereza wenda iyo aza kuba ari we twari twabiteguriye twari kuvuga ngo dore niwo turi kubitegurira ntari kubyumva tukaba twabyihorera ariko siwe kandi nawe siwe kubera ko twafashe n'umwanya wenda wo kumusengera kugira ngo iyo roho uwo mutima wo kutumva ko yashyigikira abandi wamuvamo so Imana yaradufashije my brother ntabwo byari byoroshye ariko Imana yarahabaye iradutabara umwe kaba dusangiza some details insights zari mu gutegura challenges twateguye gutya bukeya kugira ngo nundi ubakurikiye na upanga gutegura live recording mu muhiyo experience buke ya urumva hari ukuntu iyo uri gutegura wandika ibintu ukavuga uti ndashaka uyu mukameramani ko ari uzankamera ndashaka uyu producer ko ari uzankorera amajwi ndashaka ko uzazana amatara ari uyu nguyu ndashaka ko sare izaba ari ingiyi ibyo byose ukabitegura wagera kuri sare bakakubwira ngo uwo munsi ntawuhari nk'urugero nanjye uriya munsi nakozemo konsere
umunsi wabanjirije nibwo nagombaga kwirirwa nsetinga ibyuma bahita batubwira ko hari ikiri uwo munsi wabanje hariho ikiriho cy'umukristo wabo si ibintu napangaga nabo ntibabipangaga ariko ni ibintu byashitse so twapangaga ibintu byinshi birebire ariko tukabipanga nkatwe imana rizanya abantu bita biba birebire cyane mbese bya bindi twapangaga biba nka kimwe cya kabiri cy'ibyo twagezeho mbese tubona ibintu birenze cyane kubera ko imana si umuntu ishobora kugukorera ibirenze ibyo wibwiraga mwabonye ibyiza birenze cyangwa mwabonye bike twabonye ibyiza bikubye inshuro ibyo twatekereza kubera gusa imana yonyine hari abashaka gutegura mujye mutegura ariko mwiteguye kwakira umusaruro imana izaguha niba koko ari uri gukorera arije tubitegura mana turakwiringiye mana turakwizeye umusanzu imana yaguhakanira ugahita wumva ubaye dekuhaje kandi wari wizeye imana or wari wizeye wa musanzu imana niba agukatiye ukaba dekuraje niwe wari wizeye mu gihe wizeye imana rero by'ukuri n'igihe umusanzu imana yaguhakaniye niba koko wizeye imana izere ko iri bukuzaniye n'undi kuwa kane buri buke konseri ba uwari ufite akazi ko kuzana amatara muri konseri yaratubwiye ngo ntakibonetse kubwira umuntu ngo zana amatara 40 cyangwa 60 kuwa gatanu mu gitondo ntabwo byari byoroshye ariko imana yarabikoze uko biri kose umusaruro wavuyemo twabonye my friend glory to God kandi niki cyakugoye muri mu gutegura live recording mbese ikintu icakubereye challenge umva kigukoze ku mutima wenda caje kurangira se cyangwa nubura cumva kigenda okay use navu ikintu cyangwa cyane njyewe kubera nyine urumva gutegura konseri si ikintu cyoroshye cyane pe uwo mwanya wonyine kuvuga ngo ufata uwo mwanya azi icumweru cyose ugenda uva mu rugo ndo nafite n'umwana mutoya ucyo nkaho ugira gute nyine hari gihe nagendaga nakwibuka ko nkagenda tukagenda mu gitondo tukaza nijoro kandi uzi ko wasize umwana wamusigiye wenda umuntu umurera kumva nyine icyo kintu ntabwo cyarambangamiraga nyine kuko nabaganze ko nasize umwana kandi icyagiye cya konseri kabisa cyo cyarangoye cyane ariko kuko nari nizeye ibyo turimo gukora ko hari target wenda twari dufite hari ibyo twari dufite gukora nagiye nishiramo imbaraga kugira ngo nyine mbashe gukora konseri imeze neza wenda ntatekereza cyane kuri ibyo bintu wenda no kumva wenda nk'umuntu wari witeze ngo aragukorera iki kintu nk'abo ngabo b'amatara bibiki twari dutegurira twagera nko ku munsi wo kugira ukumva yagize izindi gahunda yahise aguhakanira kugira ngo wongere utekereze undi muntu byaragoranaga cyane so wabonaga nyine harimo ibintu bigoye cyane ariko nyine ndashima imana ko yadushoboje bikagenda neza murakoze cyane ubwo ngubwo ndizera yuko bwabatabyumvise neza naho mutasobanukiwe aba bantu baracari hano ubwo bazabashaka ntaribi babagannye mwobaha amasomo ntaribi free of charge yes sawa ubwo mwabyiyumviye nari mbabarije nanje mungurire soda nta kibazo free of charge ya free soda kubwa aha tuje kuri chapter ya nyuma cyangwa se tugana ku musozo iyi ni nka new beginning kuri mwebwe ariko na future plans mufite indirimbo yanyigeze hanze yego so indirimbo ya mbere muyise salama muri kumwe nka kapo mwayakirye gute twebwe mwebwe mperaho kuko abandi turagaruka ku bandi nyuma comments z'abandi mwebwe ni gute mumaze kubona produit kuko hari live recording nyinshi z'ibindirimbo tituzibona yego tizihadise yego kubona mwebwe muyibonye rero
nacyo ni ikindi gitangaza. Ubushize mu minsi ishize na kwaza urugendo njya hanze I Kigali nakira amakuru ko hari amaproje menshi y'abantu badutanze muziki benshi bamwe bamaze imyaka 20 abandi bamaze 24 n'itanu ama indirimbo zabo zarabuze zarabuze muri uburyo tuzibikamo wenda aho bazibitse akaba hakwangirika zirabura mbona ko kuba iyacu ishobora kujya hanze ntabwo twakwikomanga kugatuza no ni igitangaza kuba ushobora kubika indirimbo ku cyuma iyo ndi kaburi yawe igasigara ni igitangaza turashimira Imana byadushoboje mu buryo bw'amafaranga kuko nabyo birishyurwa biragurwa uri impamvu zo kwishyuza ibintu zibari nyinshi yego hanyuma kavugeho hari uburyo mwuka yaraka kubwiye yego urumva ibyo bintu turabyishyura indirimbo audio video nibindi nindi kubona igeze kuri YouTube abantu bashobora kuba bibwira ko ari urugendo rwarworoshye ariko ni urugendo ruremereye mu mitekerereze mu buryo bw'amafaranga biravuna rero Imana ishimwe ko iyo salama yagiye hanze kandi ninabikunda n'izindi ziri inyuma ko twakoze indirimbo nyinshi nazo zizajya hanze nitabishima ntabwo niteye umwaku niyo igena ibitubaho nibishima n'izindi zizajya hanze zaduha ubushobozi tuzikore zisohoke zifashe imitima y'abantu kuko nicyo tuba twazikoreye niyo ntego ya mbere ibatumye tuzikora salama rero twishimiye kuba twayibonye byari nk'igitangaza kubona uri kureba indirimbo yawe iri finale kubona ageze kuri YouTube kubona uyifunguye bigakunda muri telefone yawe muri telefone itakiri mu mashini y'abandi itakiri mu mashini y'abandi kuri televiziyo ukabona iriho ukabona umuntu araguhamaye akakubwira ngo twabonye indirimbo yanyu iyo utekereje ko byari gushoboka kwibura birabaza uzi kumara amezi 5 cyangwa 3 cyangwa 2 uhangayikira ikintu ubwo bushobozi iyo proje wenda wari kubakiraho byose mu munota umwe ukabona ngo biragiye mu by'ukuri utababaye waba ufite ikibazo bikaba nka ya nzu yubatse ku musenyi noneho hari ukuba yubatse ku musenyi kwayo kwari gukabije kugwa kwayo kwabaye kunini noneho hari igihe ibiri ku musenyi ubizi ko iri ku musenyi ariko ibaze nka wa wundi uba yubatse ku rutare yakoresheje imbaraga abandi bubakira ku rutare bakoresha yewe iri no ku rutare yarangiza kugwa kwayo kukaba kunini ubundi biterwa n'iki kugira ngo indirimbo zitinde muri studio impamvu ya studio sinzi mwakoze live recording indirimbo zitinze gusohoka abantu barategereje barahebye barishuje amatsiko aruharashira bigenda gute impamvu ya mbere nta hari habamo timing mu kuba abantu basohora indirimbo kabiri habaho kuba indirimbo yaboneka habaho cost runaka amafaranga runaka uyishyura hari ukuyishyura noneho wa wundi ugufasha kuyitunganya ubwe akaba afite adafite igihe cyo guhita yiguha ako kanya wenda hari ababanje mbere yawe hari ukuba afite tabia yo kuyitinza nabo turabazi barahari gatatu ntabwo tubikora kuko abantu babitwishyuje hari igihe bikwishyuza wanayimuha ntanayirebe ubikoze rero kuko yabikwishyuje ushobora kwihutiraho ntutange ikintu kizima kuko bose babishaka siko bakwishyuza haravuga ngo reka tumuhe igihe akora ibintu byiza ubikoze rero ngo bantejeho rwaserera bari kuyimbaza cyane ushobora kwisanga utanasohoye ikintu mu mwanya wacyo
cyangwa se kitanameze neza cyangwa n'abandi wihutiraga kugira ntibanacyakire ugasanga ubikomerekemo kandi wenda rugifite igihe cyo kuba wakwitonda ukabishyira hanze mu gihe nyacyo gikwiriye ariko nyine n'amakuru avuga yuko bibura nayo niyo arahari inse nabikubwiye se birabura ariko nzakera urumva utanze ingero ngo bimaze imyaka 20 ngo 100 ubu ngubu ndavuga nk'ubu mukoze live recording ihano ndavuga benshi ntibabibuze ababibuze n'abamaze imyaka iyo myaka babikora bese babirimo sibyo bafite experience bafite ubushobozi ariko bikagira gutya bikabura kandi wenda waruzi ko mu bushobozi bwabo na experience bidashoboka bafite ubwirinzi bwinshi ariko ukabona birabuze nicyo nari nabuze biterwa n'iki ku muntu ko ndashaka kubwira ngo wa musore twavuze twatanzeho urugero nawe utarategura ikintu nk'iki nizihe mezire ashobora gufata nizihe ngamba iwe ashobora gufata kugira ngo ibyo bintu bze nabipanga ntibikabure biroroshye nuko abantu nyine rimwe na rimwe batabyumva ariko biba bikwiriye kubikwa ahantu harenze hamwe kugira ngo kuko iyo bibuze ntibiburira rimwe bibura kubera ko aho wabibitse hangiritse biba bikwiriye ko niba mfite wenda external cyangwa se flash biriho ngura n'indi flash nitaye ko nari mfite indi ngura n'indi kugira ngo iniyangirika byibuze bisigara so haba hagomba kubaho kurinda neza cya kintu kugira ngo nibinaramuka wenda bibayeho wenda ugasahurwa byose bikagenda ntuzasigare wishinje uvuga ngo kandi iyo mbibika ahandi kandi iyo mbigenza gutyo biba byaragize gutyo so bibaho ko bishobora kubura ariko ntihabe mu uruhare rwawe rw'uko byabuze nawe warangaye bibure nyine nta kutagize kuki wenda ko bibitse hamwe kuki banyirabyo batabyibikira bo ubwabo yese na producer akaba yarabifite ariko nabo bafite backup bikahererezwa kuri ba producer none ugasanga blame abantu bati mfane cyane kuba bibakorera kurutabo ibo ntibarimo uburangare bwabo bwo kutabibika nabo nk'ubwabo ibintu byawe nabo ubifite ni producer naramuka bibuze ku buryo we ubimuha tuzajya kubabaza oya ndi kubaza bamwebwe noneho ababikora twe turabifite ugize neza cyane ariko hari igihe yaba mu burangare nicyo nari mvuze rimwe na rimwe ugasanga uri kurenganya producer bla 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 si producer yakarenganye mu gihe igihe mwari mwavuganye cyarenze ukamubwira uti kandi bimpera ku gihe ntibiba byagenze gutya ariko nka wundi ubitanga bwacya bikabura nawe riga si we wishimira kubibura si we rimwe na rimwe tujye tureka si we wishimiye kubura proje z'abakiriya ni akisida yabayeho ariko mu gihe iyo akisida yabaye byibuze uba ufite asiranse wagura imodoka ukanga kwishyira muri asiranse ubu bizi iyo ugiye kwishyira muri asiranse uzi ko akisida yabaho cyangwa ntibeho ariko ukavuga uti reka nyishyiremo impende mu gihe nagonze ya asiranse zakore no mu gihe ntagonze bizaba ari amahire bamwe rero banga kuzishyira muri asiranse ngo yenza ntwara neza ntizagonga ngo ya asiranse irahenze ngo izo faranga sinazibona kandi mu by'ukuri atazi ukugonga kwayo uburyo kuzabamo kunini urakoze cyane indirimbo irasohotse turayibonye salama turayibyina ibintu ni salama mu ijuru ni iyihe mesaje mwashakaga gutanga muri iriya ndirimbo ya tuyandikana kamikazi twashingiye ku butumwa urumva mu kinyarwanda iravuga ngo tuzagera mu ijuru amahoro Yesu niwe muyobozi tuzagera mu ijuru amahoro nta yindi mesaje twashaka gutanga nuko Yesu ubundi aho ishingiye si salama aho ishingiye nuko Yesu ndiye kiyongozi kenshi turabeshwa kenshi turahuyikwa aho bita abahwitsi
umuntu ugukorera ikintu ku mpamvu ze bwite mbese ashaka kukwangiza kandi akakubwira nkaho ashaka kukuramira bakaduhika mu ijuru ari umwerutse kuvuga ngo yabanye ikibanza mu ijuru ngo none ngo mbwira niba uri sire ngo ngushakira ikibanza mu ijuru ngo ba Petero turaziranye ngo na nijoro twaraye tuvugana ngo ari kubatsa ibigori bamwe ntibabivuga uko ariko babivuga mu wundi buryo kubona ijuru ni ugukora gutya ijuru ntirikorerwa ayo makuru muyamenye ijuru ntirikorerwa ijuru rizabonwa n'abizeye Yesu Kristo ntabwo rizabonwa n'abakoze neza rizabonwa n'abizeye Yesu Kristo bagakorera imirimo myiza muri we sibyo Yesu ndiye kiongozi urakumvise ako kantu neza gasubiremo ntabwo ijuru rizabonwa n'abakoze neza ku nyungu zabo ababaye imfura rizabonwa n'abakoreye neza muri Kristo abizeye Yesu Kristo bagakora imirimo yo gukiranuka yego rero twashaka kugaragaza ko no matter how ubuzima buri kudutwara uko bimeze kose Yesu Kristo azatuyobora tuzagera mu ijuru amahoro azatugezayo amahoro tuzabona abacu batubanjirije tuvugamo Mose na Eliya na Enoki icyo ni igitero cya kabiri tuzabona inshuti zacu zizeye Yesu Kristo tuzarimbana n'abamarayika tuvuga ngo hozana haleluya so ubwo nibwo butumwa Imana yaduhaye niyo message ya mbere Imana yaduhaye tugomba kugeza ku bakunzi bacu kubadukurikirana no ku bakunzi b'umusaraba tubabwira ngo mukomere muhumure uko bizagenda kose tuzagera iwacu amahoro tuzatabaruka amahoro kuko Yesu ari we muyobozi utuyoboye niba koko ari utuyoboye ukuyoboye kuko njye ninjye ni unyoboye tuzagera amahoro iyo yari story iri behind iyi ndirimbo hanyuma uburyo iteguye outfit imyambaro uburyo ipanze ninde wazanye kiriya gitekerezo kamika kiriya myambarire nabonyemo uburyo bimeze bitamenyerewe muri hasa ntibimenyerewe ndabizi okay abakobwa barimo sinzi ko biriya tumenyereye kubona uburyo bambaye nibyo bari bameze neza bisanzwe bari basa neza cyane cyane natinze ku bakobwa kuruta abahungu ni nkabo nyine nimba ari uko bazimye cyane mutubwire mu buryo buri creative iriya creativite byaje bite ninde wazanye igitekerezo nyine twatekereje gukora ikintu kiri different wenda nk'ubwoko bwacu hari imyambarire imenyerewe ariko nyine twe twatekereje kubambika kuriya kugira ngo nyine habeho different cut of out ku bantu batarabona iyi ndirimbo muze kureba turayipininga muri comment umuntu utarayibona manuka muri comment hasi hanyuma ukande kuri link uyirebe noneho uze gukomanta nawe utubwire ngo nasanze ibyo baye bavuga atari byo cangwe nasanze mwakabije umujeje tafaranga ibyo yatubwiye sibyo araho uje muri comment rwose yindirimo ntabwo mbwire abantu ngo baririmbe barabizi ariko ubwiza bw'ibyo baririmba ja muri comment hanyuma wumve indirimbo basohoye nk'akapo hariho n'izindi nyinshi zisanzwe ziri kuri channel ya babwira izina ryayo nubwo nyizi channel yitwa mubogora akarongo gatambitse kamikazi kubera ika karongo nko tudafatanye kandi muri umwe ariko ntidufatanye aha ikomereze twibwire ari mutubwira ku myambarire yarimo hariya ku bintu bimeze ku kuntu mwabiteguye nabonye harimo n'abanyakenya benshi
nabyo ari ibintu ni ibintu bidasanzwe byagenze gute mutubwire kuri yo mitegurire procedure yo gutegura live recording mwabitekereje mute kugira ngo mushiremwe nabandi bantu batandukanye batari mu muvuguru rimirumo ya kimwe mu ntego zacu no kwagura umuziki wacu tukava mu gatebo ko kuvuga ngo abavugura ururimi rwacu nibo dukorana bonyine abatavugura ururimi rwacu nibo dukorana bonyine abameze gutya kuri inshuro twatekereje gukorana n'abanyakenya na sinabo gusa harimo ucuranga base n'umunyarwanda ucuranga muririmbyi umwe mu barimo bararimba n'umunyarwanda mu bacuranzi harimo abanyakenya abanyegana umunyegana mu baririmbyi n'abanyakenya bandi bose sibyo umwe navuze twifuje gusangira ibyiza dufite n'abandi bantu batandukanye wenda natwe cyangwa se bari bamenyereye injyana zacu muri izi njyana tuzanimo abandi bantu bashya kugira ngo natwe tugire experience yo gukorana nabo tugire ibyo tubigiraho nubwo n'abacu hari ibyo batwigishaga ariko twifuje kwiga ibindi bitandukanye twifuje kwigira muri indi shuri ritandukanye n'iryo twashakaga kwigiramo mu by'ukuri byasaga n'ibigoye iyo umuntu yumvaga ko mugiye gucurangirwa n'abanyakenya mugiye kurimbana n'abanyakenya ubwo se muzaririmba indirimbo z'ikinyamurenge gute z'ikinyarwanda gute ariko baraziririmbye biri excellent mu buryo butangaje abanyakenya yego baraziririmba rwose turanezerwa baduhaye icyo twifuzaga icyo twashakaga ndetse banarenzaho kuko ntabwo twabitekerezaga muri buriya buryo byabaye akarusho kubona abanyagihugu bangana kuriya muri event yacu baruta umubare bene wacu kandi mu buryo twamamajemo cyangwa mu buryo twakivuzemo nta gitangazamakuru twaganiriye nacyo cy'abanyakenya twakuvuganye n'ibitangazamakuru bya bene wacu bavuga ururimi rw'ikinyarwanda ariko byari bitangaje kubona umubare ungana kuriya bishimira cyane n'indirimbo zitari igiswahili gusa indirimbo z'ikinyarwanda ukabona barazinezerewe nubwo wenda hari lyrics ariko mu bundi buryo byari biteye ubwuzu kubona ibintu bisa kuriya bimeze kuriya natwe twasaga nk'aho atari twe twabiteguye kandi twari tuzi buri kintu cyose cyakozwe ariko twabonye ibintu bidasanzwe so intego yacu kwari ugukorana n'abandi bantu tudasanzwe dukorana badasanzwe bamenyereye ibi kugira ngo tubahe ikintu gishya natwe dukorane n'abantu bashya twese twunguke ubumenyi muri ubwo buryo indirimbo igiye hanze imeze uko twamaze kubarangiraho iri muje kuyireba hanyuma kuri mwebwe niki kiri inyuma y'indirimbo twitegeke natwe turakiteze okay turabaha indi ntituzi ni ibanga ry'Imana ntabwo twababwira ngo izagera hanaha izakora ibi n'ibi twebwe misiyo yacu ari yo kuyibagezaho hanyuma tugasigara dutegereje umusaruro uzavamo kwaba ari ugukiza abantu nicyo natwe dusengera kwaba ari no mu buryo bw'amafaranga nabyo byaba byiza cyane abonetse rwose byaba byiza cyane muna yadutwohereje mumaze kubireba ikiganiro byaba byiza kuruta uko byari bimeze hanyuma aryarumbaje gute okay, yes. Narimbaje ati twitegeke. Hanyuma ariko nongeraho ikindi utubwire mbere yo kuba uvuga ico utubwire na feedback mwakiriye nyuma yo kuyisohora. Utubwire n'ikindi dutera amatsiko cy'ikindi kiri next. Yes, icyo rero duteganya no kubaha izindi zisigaye inyuma. Kandi nazo nziza. Kuba twahereye kuri Salama ntabwo ari iyo nziza kurusha izindi. Ahubwo nuko nyine ariyo yahereweho se tu. Nuko ariyo twahere nta kindi twashingiyeho kandi mwayiririmbye nyuma twanayiririmbye nyuma
hanyuma haciye windi mwe dufunga ibirori gutyo, ariko hari ibindi byiza, hari indirimbo nziza zikoze neza, production ni nziza iratunyuze, twembe ko turi babiri nawe wa gatatu n'uri kudukamera wa kane n'uri kuturikodinga wa gatanu, indirimbo iratunyuze nari kutureba, indirimbo iratunyuze imeze neza rwose, haba mu mashusho amajwi turanezerewe. N'izindi rero zizaba ari nziza kurushaho kuruta wenda n'ingiyi. Ikindi kubijyanye na feedback, kubijyanye na comments, biratangaje, twanezerewe cyane kubona imbaga abantu bangana 12,000 kubona barebye indirimbo yawe mu gihe kitageze n'amasaha 28. Ni ibintu bitangaje kubona comments nyinshi kuriya, biratunejeje mu by'ukuri, turanezerewe. Hari abaduteye kohaje, hari abaduhaye ibindi bitekerezo dushobora kuzashingiraho dukora ibindi biri imbere, hari abakomeje kudusengera mukomeze, n'abandi bakoze mu bundi buryo butandukanye, Imana ibahe umugisha. Tubibutsa ko turacyari muri proje, ni byinshi bitaranoga, inkunga dukeneye ni nyinshi mu buryo butandukanye, iz'amasengesho, izo kureba iz'indirimbo kuri YouTube, mumara umwanya munini muri kuzireba zibafashe, natwe biraba biri kudufasha, muduhe ku ifaranga Imana yabahaye ziyongere ku zindi dufite, kugira ngo ubuzima bumere neza, ubuzima bumere neza kurushaho. Yego. Inyuma hari indirimbo zingahe? Inyuma hari indirimbo zirindwi kugira ngo album ibe ishyizwe akadomo. Icyo gihe nitumara gushyira ya munani hanze, tuzahita tubwira igihe cyo gushyira indi album cyangwa se kurikodinga indi album, tuzahita tukibabwira uwo munsi. Indi ndirimbo tuyitege ryari? Indi ndirimbo muyitege mu gihe gito gishoboka. Ubwo gito ni iki? Gito ushingiye ku kinini. Dushingiye ku cya Yesu? Oya. Umushingiye ku cya Yesu ga mwazayumvira mu ijuru. Ya, uratubwiye rero ngo gito, kandi gito tuzi ni Yesu wavuze ko aje vuba. Oya, turi kureba ko byashoboka. Ubu turi ku itariki 16. Bibaye bikunze bishobotse ku itariki 16 z'ukundi kwezi, dushobora kubaha indi ndirimbo. Izo ni sawa. Cyangwa se binakunze na mbere y'amafaranga twavuganye mukayohereza yanaza mbere, mutanguranwe uyikeneye mbere ahita yishyura rwose, tubahe indirimbo rwose, nibatangire batume mwatumye, kandi ngo ifaranga zije izindi zi mwukabyaramo nibazohereza uzibike hamwe kandi bohereza izuzu yari ryo umuntu akohereza amafaranga atuzuye igice 61 kandi yagombaga kuza, yego, yabaga yagomba kohereza 65 cyangwa 70 51 200 muzamwohereza amafaranga yuzuye, niba ari 200 ntaza ari ry'9, niba ari n'iry'5 ntaza ari 140, niba ari na 20 ntiza ari 12, yohereze make kugira ngo yuzuze wa mubare. Nabyumvise, ushaka wakata yo kohereza nta kibazo ari kukuza uzasigaye, nibyo. Murakoze cyane, tugana ku musozo. Niki cabashimishije? Buri wese agiye kumbwira ku giti ciwe. Kuva mumenyanye, urugendo murutangiranye rwo kuririmbira hamwe, mugera urwo guteretana birakunda, mugera ku rwo kubana, mugera ku rwo gutangira kuririmba noneho nka kapo. Niki cagushimishije cyane kamika? Kari we mperaho. Nihe pati y'ubuzima bwanyu yakunejeje cyane? Ni urugo, turi mu rugo. Byaranejeje cyane kuba iyo mbyutse ngasanga umugabo wanjye n'uyu nguyu
biranezeza cyane iyo agiyaga akagaruka mu rugo nkabona niwe ukabona ratage nta kintu kinejeje nk'ico ngico kuba ari umugabo wanjye nicyo kintu kijya kinezeza twitera majeke numva utangiye kuja gutera zaruga ngo rancha yimbaze tanche ndayimugure akandi kamwe ka bonus akandi kanezeza uracha ari kunyicirijisha akandi kanezeza niyo iyo duhagararanye turi kuririmba biranyura iyo na hari nakandi niyo ndi ni umwana wanjye ari kumuhamagara ngo papa biranshimisha cyane amen dushizeho amen cyane boss ngaho tubwire nihe parti y'ubu buzima mumaze gusangira kuvumenya no mu mukobwa w'abarundi niki cakunejeje cyane nanejejwe n'ibintu bi okay ni byinshi reka mbi here ku murongo aho biheker ubwo bitubwire byose ubarura barubwa kandi byanze bikunze urarusha umugore icyambere nanejejwe nuko uwo Imana yanshyize ku mutima gushaka yarakijijwe kuko numvaga ari ikizamini gikomeye numvaga bitazanashoboka sinabana n'umuntu udakijijwe Imana yabikoze rero yaranejeje iragahora ku ngoma ica kabiri umunsi tubana kuko kuba mwagira isezerano ryo kubana ni kimwe no kubana ni ikindi umunsi tubana nari nezerewe cyane narishimye kuko nari ngeze munsi y'ubukwe mbese inzozi nziza munsi y'ubukwe ica gatatu ubwo ni byinshi ko nundi ubuzima bwacu tubayemo mu munezero nuko ndi kugenda ndebe ibihe by'ingenzi byabaye ariko njewe nundi twabajije duke gusa kugira ngo sawa ica gatatu ni umunsi yibaruka kumubona agarutse ari muzima nkabona azanye umwana naranezerewe Imana yaranejeje umunsi yankoze ku mutima ica kane ese ibyo bibaye bingahe ica kane ubwo ni ica kane uvuga ibyuzuye wavuze ngo ntiwohereze ifaranga z'ibice sawa ubwo ibyuzuye ni bingahe si bine aya bine 400 bayohereje abayuzuye 64 biba byuzuye wapi ubwo ni 65 icya kane twa no kubana nawe duhuje umwuga turirimbana ntabwo ari ibintu numvaga birenze ntarubaka ariko maze kubaka habya numvise nta gisa nabyo icya gatanu ni ubwe ngaho murebe nje murebe ndore sawa ndi kumureba impande zose yananiza ubwuka nejeje iwe kumureba uravuze ngo ni ubwo upendo wake wanizunguka ubwe iyo mbonye ariwe kamikazi ari mama sano ari kamikazi umugore wa mubogora ari kamikazi ya bari byiza umugabo umwe yavuze ruga itari yo mu mwuka dusetse mbere yuko ayivuga nta navuga yitubwire oya ntayo mvuga ariko mu by'ukuri Imana ikora byinshi bidukora ku mutima binyuze muri twebwe ubwacu no mu bandi hanyuma muza mutongana nari mbabwiye ngo murebane ngira ngo mbabaze ntawe hari uwo besha hano se muza mutongana
nta abantu baraza kubyumva mu buryo bwo kwa kundi bavuga ngo nta wivuga mabi ngo ameza hari kuva tubanye ayo makuru twarabimvaga sirikire mu matwi ntazi bana zidakomanya amahembe bra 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 ibiki nibiki tumaze kubana ndamaze ariko ubundi ibi bintu ninde wabizanye byanditse ko ntazi bana zidakomanya amahembe ni ihame cyangwa nibyo abantu bishyiriyeho nibyo abantu bishyiriyeho so birashoboka ko dushobora kubana tudakomanya amahembe birashoboka niba urugo rwiza rwitwa ijuru rito mu ijuru rito bakomanya amahembe ntayo bakomanya so rero tukimara kubona ko bishoboka ko abantu babaho badakomana amahembe bagomba kubaho bumvana buri umwe akumva impamvu y'undi kandi buri umwe agashyira imbere umugenzi wiwe twahise tuvuga ngo nta mpamvu yo kuyakomanya kuva umunsi tubivuga kubera ko tutari twanayakomanyije twari tutaranayakomanya kugera uyu munsi ntayo turakomanya niyo gahunda ntayihari turawubanye kujya kwama no kuvuga ngo ntawuratonganya undi ntimura mwumve ibintu bitari ku murongo ngo mwumve kutagira ibyo duhuza ni ibintu bisanzwe mugani wa ambassadors ariko muri uko kutabihuza buri umwe agashyigikira cyangwa akemera kugandukira mugenzi we kamikazi akemera kugandukira nkemera kubaha icyemezo cye tukarubanamo tunezerewe nta munsi hari abaho bya bintu byo kuvuga ngo kandi wowe nzakubwira nzagukubita kandi sawa hanyuma reka ikibazo nterekeze kuri kinamama iyo umwe muri mwebwe ya atakiranutse cyane ninde uzusaba imbabazi muri mwebwe mbere ninde ugira umutima warushaho gusaba imbabazi ni twese hari uburusha uwundi ukavuga ati saba umugore imbabazi cyangwa umugabo musaba imbabazi yegereza mikoro ni twese kubera ko ibintu byose mbega nta kintu ashobora gukora wenda atambwiye cyangwa agiye ngo ngikore ntamubwiye akenshi usanga ibintu byose twakoze twembi tubyemeranyijeho ni gake wasanga twakora ikintu tutemeranyijeho kuko sinjya mbona byabaho haramutse habaho na misunderstanding kutumva wenda impamvu nibaza ko habaho gutanguranwa gusaba imbabazi tutitaye ku ninde uzutanga undi ndavuze ngo habaho ntabwo hajya haba murasabana imbabazi yane nta kosa usaba umuntu imbabazi ngo bamukoreye ikosa cyangwa ugwa yagize urumva horoshe ibibazo ariko ntabwo bijya bibaho rwose basi reka tuzisabane imbabazi se cyo ushaka mu gihe byabaho nta kidasanzwe isi turimo umuntu ashobora gukora akantu n'inshingano zanjye kurinda urugo rwanjye icyahungabanya umugore wanjye n'umwana n'abandi babashamikiyeho biramutse ari byaca mu nzira yo gusaba imbabazi bwangu mbikora ntitaye ngo se ngo barambona gute ngo se ngo umukozi ngo se ngo abapangayi ngo nibumva mpaye nsaba imbabazi biri buzane amahoro mu rugo rwanjye biri butume rumera neza kuruta uko rumeze my friend ko bapfukama batera impeta bakabakatira bambika impeta bakabakatira warapfukama njyewe hari urugo yambaye hanyuma ni iki kintu wagaye kuri we aravuga ati ariko aka kantu si sawa ariko ndemera kubana nako kuko namukunze azashaka nko kunsumba nabigaye cyane kuko ari muremure ni muremure hari aho tuza tugera gutya nko kuri rigore namanuka mbere akama nsumba nabigaye ariko
kundi nyine tuzobana ntakundi tahandi noje kamika hari icu nenga nyuma yo kumumenya nyuma yo kumubona ari inzobe nibindi byinshi uzicho nuko azari inzobe kundusha azayirata n'inzobe yiwe cyane ese ko ariko baze kutubwira ko ari inzobe ko ariko imana yandemye ibe ngo ni inzobe kundusha nta kintu nta zindi mbaraga nakoresheje niko imana yandemye niko nisanze ya narimbaje kamikazi ikintu yagaye nyuma uravuga ngo aka kantu kaza kangura kuri uyu mugabo nubwo tubana tubana kuko namukunze nyine ntikatuma dusenya okay. Ariko kuva tubanye aka kantu hari ukuntu katari sawa nako njya mbona ntakuze ubona yeah. Umuhungu w'abasinzira ari sawa kandi uko ni ukuri barambaritse ba narabaritswe warabaritswe murakoze cyane nkomeje kubashimira nshimira abadukurikiye abakurikiye Free Media Live turaganira tugatinda hari ikibazo abe na kimwe hari umuntu werutse kumbwira ngo nza ndondogora usiyangane naje ko ngako nakisanganye hari ku uyu mugabo yo duhuye uko twarondogoye kubera ko turi kuri kamera azandusha nk'amanyama aka tukarondogora cyane none niba twarambiranye twakurambiye wihangane iciza nuko turi ku musozo nimba ubashije kugera hano ariko nimba utanahageze nta kibazo uzahagera undi munsi iki kiganiro kizamara imyaka myinshi hano nikikunanira kureba utangiye ejo uzagaruke ejo bundi ugaruke bwa buriye ugaruke nta kibazo nimugira ijambo rimwe mubwira abakunzi banyu abakunzi ba Free Media Live abari badukurikiye musoza kijambo message uhaye wumva bakeneye kumva utavuze iya mbere turabashimiye ku mwanya mwaduhaye mutwumva ni inkunga ikomeye imana ibaho umugisha icya kabiri mugende kuri YouTube channel yacu murebe ibihangano biriho bizafasha imitima yanyu nabanyu nimubibasangiza cya gatatu Yesu ari hafi kugaruka mwitegure ntacyo byaba bimaze dukoze ibi byose twamara tukazabasigino cyangwa ahandi muzoja ahubwo byose tubikora kugira ngo tuvuge n'ubutumwa bwiza imibereho yacu imibanire yacu ikubake urugendo rwacu rukubake rero iherezo ry'uru rugendo n'urubanza rw'iteka icyampa ngo ruzagusange witeguye Yesu azagutsindishirize amina nanjye icyo nabwira abakunzi bacu ni ukubashimira ku bwitange bwanyu ku byo mwadufashije kandi ntabari twe gusa n'abandi muzajye mubafasha nk'uko mwabikoze kandi Imana ikomeze ibahe umugisha muri byose munakomeza nyine gusharinga indirimbo yacu mukora subscribe muyireba cyane kugira ngo mukomeze kudufasha nk'uko mwiyemeje kudufasha Imana ibahe umugisha murakoze cyane ndabashimiye abakunzi ba Free Media Live mwarimu dukurikiye mwabanye natwe uru rugendo n'ukuri nubwo tuvuze ngo mukomeze muzagaruke ariko ntabwo tugaya umwanya wanyu umwanya turawushima ubwo bwitange uwo mwanzuro ufasheho kugira ngo bisangize abandi nawo ni ingenzi kuri twebwe turawushima hanyuma dushimira mwebwe mwemeye kwita ba Free Media Live mukaza hano kubwo umwanya wanyu ndabizi si munini cyane ariko nibyagaciro hanyuma mbarangira mugende muri comment ndabibutsa twashizeho indirimbo yabo muyikurikirane mukomeze mwumve ubwo butumwa hanyuma mushigikira abakozi b'Imana mufisha ko bafite ifaranga nyinshi ariko bakeneye izindi ngo ntajana ryanga murindi iryo jana muri bahe rwose muteze mushigikira umuhamagaro bafite mushigikira umurimo bari gukora tunabashimira cyane mwari kumwe na Director Gabi kuri Free Media Live Imani barinde amahoro y'Imana no guhirwa nibyo mbifurije murabeho.